ineza yawe, urukundo rwawe, imbabazi zawe ntibirondoreka. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo nashimwe. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Mwese abo tubana mu mwanya wa niba turi buri gitondo, tubyutse dushima Imana yacu izinze ijoro izinguye amanywa. Imana yongeye gukora imirimo itangaje, yakurinze nanjye yandinze. Imana nishimwe, yadushyize mu bwisho bwayo. Imana nishimwe. Imana ikoze ibintu bitandukanye, yakoze imirimo itandukanye ku buzima bwawe nanjye. Ni ukuri Imana yahabaye kandi turi abagabo bo kubihamya. No mu minsi itambutse yarahabaye. Imana ishimwe. Iki gitondo rero munyemerere bene data, dukomeze kuba mu bihe byiza byo gusenga aho muri hose, abakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, inshuti zanjye muri ku migabane itandukanye, ahantu hatandukanye. Imana ikomeze ibanezeze, Imana ibishimire, Imana ibagirire neza. Mubone Imana, mubone imbaraga z'Imana. Mwuka wera akora ikidasanzwe mu buzima bwanyu. Impano za Mwuka wera zikorere muri mwe. Imana ishimwe cyane. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Turacyari muri teme yacu, imbaraga z'Imana, Mwuka wera, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Mwuka wera uragijwe itorero mu gihe nk'iki ngiki. Mwuka wera ari we usenga by'ukuri, kuko yicara imbere y'Imana asenga atunihira iminuko myinshi, agira ati Aba Data babarira n'uriya yakihana. Iyo miniho ya Mwuka wera we adusengera by'ukuri. Twe tujye dusenga tukabivangavanga, ariko Mwuka wera ngo ajyaza akabicangura, akareba ibitekerezo bizima. Mwuka wera akareba n'ibidukwiriye. Mwuka wera akaniha iminiho myinshi. Niyo mpamvu rero imbaraga z'Umwuka wera, ukeneye kubana na Mwuka wera, ukeneye kuyoborwa na Mwuka wera, ukeneye kwishingikiriza ku mbaraga z'Imana. Imana nishimwe. Hanyuma rero nyemerera muri iki gitondo dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 11. Titire y'ijambo handitse ngo Yesaya ahanura ibyerekeye shami wa Yesaya. Ahangaha yahanuraga umwami Yesu Kristo. Dusome umurongo wa 2 muri iki gice cya 11. Handitse ngo umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Imana nishimwe. Umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga. Imana ishimwe. Umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Imana ihabwa icyubahiro. Azanezezwa no kubaha Uwiteka. Imana ishimwe. Ntace imanza z'ibyo yeretswe gusa, kandi ntazumva urw'umwe. Imana nishimwe. Ariko nashakaga ko twivugira kuri uyu murongo wa 2 gusa, kuko turacyari mu ijambo ryacu ry'Umwuka wera. Umwuka wera w'Imana. Muri uyu murongo wa 2 rero harimo impano nawe wakwiye kwifuza. Harimo impano. Izo mpano ngo zari ziri muri Yesu Kristo, kuko ijambo ry'Uwiteka ritangiye rivuga ngo umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri Yesu Kristo. Kandi abari muri Yesu Kristo natwe dufite umugabane mu ijuru. Rero kuko Yesu agiye mu ijuru, yatubwiye neza ko yabwiraga intumwa ze, ariko iryo sezerano natwe turarifite, yuko atadusize nk'imfubyi, ahubwo azohereza Mwuka wera akatumenyesha, akadushoboza, ndetse tukamenya n'ibihishwe, kandi tukabasha guhamya by'ukuri, tukaba abagabo nyabagabo bo guhamya Imana. Hanyuma rero Umwuka wera
azaba kuri wowe, azaba muri wowe, azaba kuri wowe. Uwo mwuka wera afite impano zitandukanye. Niyo mpamvu wumvise ngo umwuka w'ubwenge ni impano y'ubwenge. Ndahamya yuko nawe impano y'ubwenge urayikeneye. Nta muntu udakenera ubwenge. Rero biragusaba ngo usabe mwuka wera aguhe iyo mpano. Umwuka wera aguhe impano y'umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Imana ishimwe. Uwo mwuka wera w'ubwenge n'uw'ubuhanga, Salomo yigeze asenga, asaba Imana. Imana iramubwira ngo nagira icyo asaba, yisabira uyu mwuka w'ubwenge. Ngo nicyo kintu yasabye Uwiteka. Uwiteka aratangara cyane, aravuga ngo umwami Salomo asabye ubwenge. Nuko ngo Uwiteka aravuga ngo kuko utansabye kwica abanzi bawe, ntusabe ikindi kintu, ukansaba ubwenge, ngo n'ibindi byose ndabiguhaye, ndabikongereye. Imana ishimwe. Umwuka wera w'ubwenge rero ni byiza kumusaba, kuko ntabwo wasaba kuba umuyobozi udafite ubwenge. Ntiwasaba kuba umukire udafite ubwenge bwo kumanaginga ubwo bukire bwawe. Nibyo byiza rero ko bigukwiye ko wabanza ugasaba umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Imana ishimwe. Hanyuma ngo umwuka wo kujya inama. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo abantu iyo bajya inama, Imana nayo irururuka ikabana nabo, ikagendana nabo. Imana nishimwe. Umwuka wo kujya inama. Muri groupe de prière dukeneye umwuka wo kujya inama. Mu rusengero dukeneye umwuka wo kujya inama. Imana ishimwe ngo ni umwuka wo kujya inama. Izi ni impano za mwuka wera, turazikeneye twese. Imana nishimwe. No mu ngo zacu, mu bana bacu, mu rushako dukeneye umwuka wo kujya inama. Imana nishimwe cyane. Umwuka wo kujya inama ni uw'imbaraga. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Ukeneye imbaraga mu byo ukora, ukeneye imbaraga mu gusenga, ukeneye imbaraga mu kazi kawe, ukeneye imbaraga. Ngo ni umwuka w'imbaraga. Imana ishimwe cyane. Ngo umwuka wo kumenya Uwiteka. Imana ishimwe. Dukeneye umwuka wo kumenya Uwiteka. Ukavuga uti nkeneye kongera kugira ibihe byo gusenga nkegera Imana, nkeneye kongera kumva mbohokeye imbere y'Imana. Umwuka wo kumenya Uwiteka. Imana nishimwe cyane. N'uwo kumwubaha. Imana ihabwa icyubahiro. Ukeneye kubaha Imana. Reka nkubwire, ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nkunda abankunda, abanshakana umwete bakambona. Imana ishimwe. Ukeneye rero umwuka wo kubaha Imana, ukumva rwose Imana iri hejuru ya byose. Imana niyo ifite mu kiganza cyayo ubugingo bwawe, imibereho yawe, fica yawe. Ukubaha Imana, ukayubaha, kuko Imana izi mu bumana bwayo iminsi yawe yo kubaho. Imana nishimwe cyane. Ukeneye umwuka wo kubaha Imana, ukagenda wigengesereye, ukagenda witandukanya n'ibibi. Burya iyo uri kwihana, iyo uri kwanga ibibi, uba uri kubaha Imana. Umwuka wo kubaha Imana ni umwuka ugomba kwifuza kugira ngo urusheho gukomeza kuba icyaremwe gishya, kugira ngo urusheho kuba umukristo. Ukeneye umwuka wo kubaha Imana. Imana ishimwe. Kandi reka nkubwire, ni wubaha Imana nayo izakubahisha. Imana ihabwa icyubahiro. Imana nishimwe cyane. Nakubwiraga ngo izi mpano zose z'Imana ukwiye kujya winginga Imana, nawe ikakugira neza, ikakugabira mu mpano zose tumaze kuvuga. Ukagira impano za mwuka wera wifuza. Imana rero ibaha umugisha. Turacyavuga ku mbaraga z'Imana, umwuka wera. Imana ibanesese. Imana nawe ikugabire muri izi mpano tumaze kuvuga. Ugire icyifuzo cyo kuzuzwa umwuka wera. Imana nishimwe. Ndabakunda cyane. Muhahe muronke. Shalom shalom. Ineza yawe iratangaje.